Aranyibutsa umaze kuguhaga, amaze kukurambirwa, ni izina ry'Imana. Wirirwa uri gutesha umuntu umutwe, wirirwa umurisha umubiri wanjye. Gira ngo umuntu akakubwira ngo birindukire, ukamubwira ngo urarushye. Umuntu akakubwira ngo kora iki, ukamubwira ngo urarushye. Umaze kubirambirwa, utekereza yuko ngenzi nzabaho gute? Bigenze gute? Sha Mana yanjye, abandi bagore barishimye mu ngo zabo, njyewe ndi kwirirwa ndi guharirana, ndi kwirirwa ndi kurira hejuru yawe, hejuru y'uko nta kintu gisigaye ugikora muri uru rugo, n'izina ry'Imana. Ndanyumuta mba maze kuguhaga, mbabarira. Ariko mukama, ubu ngubu kuko hagize umuntu usanga ariko. Ntabwo yakumva ko mfite ishingiro mbese y'ibyo ndi kukubwira. Ndanyumuta, abandi bagore baranezerewe mu ngo zabo, baba banezerewe n'abagabo babo, bakumva yuko ibyo bari kubakorera biryoshye, binabashimishije. Hanyuma we turamara tukugera mu buriri, ugatangira ngo ndi kumva naniwe, ngo ndi kumva mfite ibitotsi. Ndanyumuta maze kukurambirwa, mbabarira. Umva nkubwire nyine, ubu uzi ngo umugabo ajaga kwituma mu buriri ariko. Mana yanjye, ndaranyubuta, reka nkubwire, ni izina ry'Imana, ibi bintu uri kunkorera nizera yuko nawe Nyine uzabyishyurira. Nyine reka nkubwire mukama, ngaho ngwino wenda twongere tugerageze, ndebe wenda niba biragera. Ye, twongere tugerageze? Ndanyubuta, unara kuvuga ngo vayo basi, wenda twongere turebe ko biri buze gukunda. Ugiye kugerageza, nta n'ikintu kiri buze gukunda, mbese ubwo nta n'amahirwe anahari. Erega uba uriya umubyizi umuko nta kuntu aba agatagize. Buretse, buretse. Mwana, ntabwo ibintu bimeze neza. Pfa, ya miti nari myiza. Siwumva se ubu ni niwe wanjye nusa, ahubwo ko twahuriye ahangaha? Uvuga gake. Nyine ko twahuriye ahangaha kandi ubizi neza ko twahuriraga mu gacyamo. Umva, hariyo abantu benshi barapakiye. Nari nzi ko neza nta bantu bahaba. Barahari. Iyi nzira rero Hariho ibamo abantu bari benshi kumena amabuye, urumva, n'abari kwikorera amatafari. Nihe bari kubaka se? Si wa mukire ngo ni nuza, ngo ni gakwanda uri kubaka. Uramuke nawe asigaye abangamira abantu, asigaye atuma abantu badakora. Umva, reka ngire. None ahangaha ntibari buze kudufata? Bwiriwe, gira vuba. Turi aho. Umva nkubwire nyine, nazanye imiti itatu. Nyine sana wowe. Mufashe uyu nguyu, ndaje nkubwire uko ukora. Kanze nkupfunyike, ariko tuvuge ibintu dusubire ibindi. Sha, bavuga ngo ndi umugome kukurusha, wowe urarenze. Si ubwo nkura dafu wajyaga kumuroga ibingana kuriya, uba utekereza iki? Ubwo utangiye rero kwivugishwa. Oya, ariko uzaze njye. Umuhungu wa Karori wari urangije amashuri. Indese? Si wowe wamurangije? Ariko nibe nanjye njyewe namuroze kutagira igikundiro, ariko wowe kumwangaza ku gasozi. Umva, reka nkubwire. Tureke. Daforoza ntabwo uzi tureke ibintu kwiha abantu. yankoreye. Ngaho tureke kwiha Dore abantu. akira, afata n'uyu nguyu, ndaje nkwereke uko Ariko ukora. nizere ko ka kana utari bwahemukire, kuko urabizi karakana nawe girira impuhwe Umva nyine. nkubwire mukama, ntabwo ntekeka icyo gukora. Ha, sha. Kanguhereza imiti yawe nigendere. Suza, reka nkubwire. Ubwo se undi ngushyize? Ngaho hora unyumvire, uhora unyumvire. Imbabaro usage muri ibyo bigutiya byawe, ndabizi ntabwo. Ngaho ndebera, ni izina ry'Imana. Ako se Ariko wakaye abantu bari gutangira kuzunguruka, kuri batangira guhupara kuza ninde uri ahangaha. bumenye ibyo turimo? Akira. Gira vuba. Umva rero, shize ahangaha nanjye reka ncangaha hatagira n'umuntu tubonana, dore ko batangiye Umva, kujya badukeka. Mukama, none kugenda kubwiye ukuri. Ibyo nanjye, umva, reka nkubwire, wowe genda, turaza kuvuga, ndaza kuguhamagara. Umva nkubwire. Genda, genda, yewe hatagira n'umuntu. Injira, injira, injira mu nzu nkwereke. Ambara kugenda nkwereke. Bana yanjye, ambara, gira vuba. Ndagatahira ikinyome. Ibintu ni nka deja vu. Bite byawe? Karaba atari ko mbonye ariko. So sawa, ngiyi ndahiro. Imyenda yangiriye. Yanjye. Imyenda yangiriye, mbese uzi ko none ari twe turaririmba? Nabifuze, nabifuze, agahuyu ko muri iyi nzu, kudafura kwawe byari Imana, mujye bindambiye. munyumvira, mujye Oya. munyumvira. Kavuge ugira isuku n'ukuri ibi. Abo twirirwa nagaze ko batavuga ko ngira akagahuye. Gwiki nabyo? Cyangwa ngiye ko nari nakiyumva, wowe uri kunyumvira. Mwumvira muri iyi nzu, niyo mpamvu nabifashe. Izina ry'Imana, ntabwo ibi bintu byakumvikana. Utunze dufite amateraniro, utunze ari none ndi buyambare, hari hashize iminsi ntanyambara, none ngo urayifuza, uyifuza se bigenda bite? Agahuyu mu bantu. Iyo ufuri Ariko yawe ujye ugira n'isuku, hano ujye uri ugira umukozi n'isuku. wanjye. Ntabwo ndi umukozi wawe. Wipanze akazi hano koko, urafata Byari ibintu by'abantu bindambiye njye. ukabivangavanga. Ntabwo nakomeza kuba muri uyu muntu kubera Iyo uvamo ukagenda. Imyenda, hano Iyo uvamo ukagenda. Njye hehe? Njye Izina hehe? ry'Imana mara, ibintu ntabwo byakumvikana, nta kintu na kimwe wasize, umupira wo guriye. Byose nabifuze, byose, byose. Mara, uzi ikintu tugiye gukora? Njye Ndagenda nawe se ngikorana nawe? Ndakorana nawe ibiki? Ndagenda nambaye iyawe. Ntabyo. Yewe mugore we tutari guhinga uzarya iki? Zarya umugabo wanje n'ibikabutura bye. Raha Suzana wiriwe. Mbese uza? Uraho? Yego. Bari kurya ra ko ndi gusuhuza ntibanyikiririye. Yeme wari uryamye. Bagira inkwi barya ibihiye, utaryama ntufite umugabo umeze nkanje. Ariko Haruna ararwaye. Cyecu niki kikuzinduye? Ye mukonji wawe nkanze ku buryo wambaza ngo ni iki kinzinduye iwawe. Basi niba ntumye ivamo mbabarira. Baba usundi bwanjye rya nisangahe? Ngiraga isaha. Rero ndi kwihuta umva ikintu cari cinzinduye. Kubera ko nabonye mumaze kugera mu rwego rwo hejuru mukoreshaga n'abandi, nanje kubasaba akazi. Mumpikira kananje ngira uko nigenza. Suzi ko nzi gukora. Nyirama. Kabiri kangahe nanga akazi. Ba makurata bose sinabonye mwarabaye abakoresha babona ba Kigengi na ba Karyongori. Goma. Ndumva uramutse wa mukecuru uvuga ikikugenza rwose. Ntabwo ndi kumva ibyo uri kumbwira neza. Mbese ubwo urakanyimye muri make. Se ngo akahe kazi? Ariko ibyo baba bavuze menya ari ukuri. Barabigambye ahubwo mbwira neza. Kuja ndahora ndakeka ngo nibyo cyangwa sibyo. Ngo musigaye muri abarozi. Nyamara wa mukecuru uraramutse. Ariko si nk'ubu naraziyumviye ngo Mukamana yaroze ndaranye ubutumwa. Uburozi yakoresheje ngo niwe wamubumuhaye. Nawe urabirinduka ngo uroga Simiyoni. Ibyo ntabyo uzi. Niko ugize ngo iki? Mukecuru rekeraho. Nta soni. Ubu uvuye iraruguru usha kumbwira ayo mahoro. Uburetse ngo yaroze nde? Uyu mugore wawe afatanyaga na Mukamana bakoze ishyira. Uramenye ayo magambo yasuzuje avanye wa mukecuru. Mbere yo kuza uri kuvumbuka ntiyagatera. Tega amatwi nkubwire. Umbwire se uri kureba wa mwana wa Simoni uherutse gupfa nibo bamugahuye. Umva nkubwire. Mukecuru ndakwiyamye. Umugore ndakwiyamye nange sinarozwe. Kandi wa rukecuru kereka nimba uburozi bukuri wawe. Nje ndi muzima n'ubugabo bwanjye. Umva mukecuru rero. Izo nkuru uhuzwa n'amagambo uvi wawe uje kukuza izo nkuru. Ubwo nibyo ubwo muri kugira ngo Simiyo mbabarira wambare inkweto zamuka tujya kureba Mukamana. Uriya mugore arambona. Uriya mugore gira vuba. Uyu ufite ikibazo. Gira vuba. Kuki muhise murakara? Mukecuru ntabwo nkurusha uburozi ndakwiyamye. Niba utakuzi ko ari we murozi. Ninje wazinze ziriya migozi z'abari wagize vuba we tukagenda. Akujanye bagiye kugukunyangira noneho urazi uri gukambakamba. Mukecuru nakubahuka. Reba ukuntu usigaye uriri gutamiye ibiti. Ndi muzima. Nibyo biti birimo ibirozi bagushize. Cyo hambara urazi uri gukambakamba. Umutsima. Shaka iki kiriya? Ndaranyuka buri gihe nukujya uhora ugira. Buretse. Mukamana wa bwakazi we. Ndaranyuka buretse igerayo. Hey! Niko washyano. Niko wa mbwakazi wari wowe. Mbwira ukuntu ugenda umunza ngo ndi umurozi wa maherwe kuri uyu musozi. Nawe wese wamaze wica wangegerawe. Wa mbwakazi wese mbwira uburyo kijya ngusaba umuti wo kugira ngo umugabo wanjye ajye akigikira. Warangiza ukaza kumuhinja ariko kuri aka kageni. Njyewe nguwo umuti wawe. Nguwo umuti. Niko abana b'abandi warabamaze. umwana agakwande ejo bundi uramukinduye. Iki nicyo kirozi. Reka nkubwire wa mugore, ntabwo umugore wanjye ari umurozi. Ntabwo umugore wanjye ari umurozi. Umugore si umurozi. Urumva neza? Mukamana, umva nkubwire, wigize ikintu, ndaje nkwereka ko Nanjye ndaje nkwereke. Zamuka ariko nkwereke, zamuka nkwereke, va mu nzira. Ibeshe, ibeshe. Uri mugore w'ishyano ribi. Umva, urabona bwawe Aho umugore wanjye ari umurozi. Narisoni. Ntabwo umugore wanjye ari umurozi. Umugore wawe niwe murozi ajya kuvuga. Nguha umuti, nguha umuti, mukama, tuvugishe ukuri. Ejo bundi se wampaye umuti wo kuroga daforoza? Ejo bundi wampaye umuti wo kujya kureba Nani? Umugore nagarukaga nasore. Iki kigore gusa. Uvuga ibindi. Umugore ndawurambiwe, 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 ndawurambiwe. Umva, utankubitira umugore. Ndebera n'ukuri kw'Imana we. Washyano, ugenda uvuga ngo ndi umurozi, ndaje ngo ukubite urebe. Mukaba wabwira ku mugore. Wabwira ku mugore wa mugore we. Wangegera. Ivane aka kagabo kawe. Vira ku mugore. Bira ku mugabo, bira ku mugabo. Uzareka. Bira ku mugabo. Uzanareka. Wewe umva, reka. Wamba, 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 wamba. Vira ku mugabo wamaheruwe, nawe ashaka kumumara umwuga. Nanjye, nanjye ushaka kumujyana. Umva ngubwe, mukama. Jya hano. Va mu nzira. Umugore wanjye ari umurozi. Va mu nzira. Aho umugore wanjye ari umurozi. Aho umugore wanjye ari umurozi. Umva, amajipo ndayazamura nkwereke. Ndayazamura. Urumva? Ndayazamura. Kimwe cyose Genda. cy'umugore. Nzamura, nkuzamura. Wangurusha uburozi wowe. Bose ntabwo ari wowe. Umugore wanjye ntabwo ari umurozi. Wanyigishije kuroga, nta n'isoni. Abana b'abandi urabamaze. Agwa wowe yarabamaze. Abandi ntabwo bamuroga. Abagore b'abandi bafite inyuma. abagabo b'abakire, ishyari rirakwishura abagabo.